Byiza, isaa sita nziza, ndabasuhuje. Ikintu kinzanye kuri kamera nonaha, Cya kibumbano burya ya kanseri, cya gihwerahwere, namenye amazina yacyo. Cya gikecuru cy'igicucu cy'igihwerahwere ngo cyitwa ngo Mukankiko. Niko Mukankiko, wowe gakikurana n'ikuzimu, wowe ukaburana n'urukiko rw'ikuzimu, wowe ukavukira mu nkiko zo mu kuzimu. Niko, reka nze nkubaze, wa nkecuru w'igicucu, imyaka ufite ubu none ahangaha, Wowe nta nubwo wireba, nta nubwo wireba ko usigaje izuba rimwe ngo upfe kweri? Mbere na mbere, banza imisatsi yawe, reba urwo rutwe rwapfukaguritse nk'imbwa ishaje, sibyo? Urimo urireba ibyo bitama ukuntu bibyimba byimbye, wabibona ikibangu kiri mu giti gishaka gufata agasazi, Nuko wagihwerahwerewe, iki gihugu cyacu cyaranzwe n'amateka mabi. Ubu aho kigeze ni ahantu hashimishije, twese turi gushimira Imana, tuvuga ati: "Mana, warakoze kudusayura." Mu gihe bamwe bari bashikamye, bari kugira ngo barwanye igihugu cyabo n'abana babo n'urubyiruko rwabo, mwebwe mwatereye amagutiya mu kirere, mujya kwangara, mwanshinze imwe, Mujya kwangara, muraturumbuka, mwanzerereza imwe, murangije mujya ku byo ngiyo, Mwirirwa muteka imitwe aho muri, namwe ntaho kumuhagaze, nuko mwa mwabuze uko mugira. Nimuze, nimuze, tuzabakira, ariko mureke gusebya urwababyaye. Niko mwabihwerahwere, Niko wambesirewe y'ubugutya bubi iteye nk'igipondo cyapfubye, cyapfuye mu ibase y'ubururu, Niko wamayeziwe y'umukecuru, iyo wirebye imyaka ufite none ahangaha yakabaye ari imyaka yo kwegeranya urubyiruko, ukarubwira gukorera igihugu, ukarubwira kwirinda, ukabigisha, ugakora n'ibindi byinshi byerekana ko ubu gihugu uri kugisapotinga mu kwigisha urubyiruko. None wa nkecuru y'igicucu y'amabyi mabi, ugiye gupfira ubusa, ushaje wandavura nk'isabune ya rufura, Ni wowe uri kucyangiza, uvuga amagambo y'amafuti. Iki gihugu cyacu cy'Abanyarwanda, ikintu kimbabaza ni ukuntu muvuga Ikinyarwanda, mwarangiza mugasiga igihugu, ejo mukita Abakongomani ngo Shakira, ngo n'abandi ngo benshi ngo bajya azamura ngo yakoze insina, ngo aratwanga, arabanga. None se mwanzererezi mwe, niko mwanshinze mwe, mwanzererezi mwe, mwabiraya mwe by'ibikecuru bishaje bisaziye ubusa, maze agatsinda bigeze no kuba ari nabibi byo kavura umuheto, byo kicwa n'ababyakabenzi. Maze ikintu gisekeje, ukuntu muri nabibi se mwogahambirwa, mwogatakara mu babyimwe, hakomeje bamwe mwihaye u Rwanda, mwihaye u Rwanda, n'ibitwe n'ibitama n'ibinwa, ukuntu muba mumeze nk'ibicucu, maze mukavuga igihugu, mukakivuga nuko mwishakiye, ko mwabyiyone mwe mwabyo ntazimwe. Ibintu by'ibikecuru bifite imyaka ingana gutyo bigiye gusaza byandavura, mugiye gusaza mwandavura, mwa bikecuru mwe by'ibicucu biteye nabi bifite. Noneho iki ngiki cyo ngo ni Mukankiko gakiko yo kavukira ngo nkiko zikuzimu, gifite giteye nabi, wagira ngo umeze. Ubundi reka nkubaze, nk'iyo nawe wowe wirebye, mwebwe mukora amanama n'udutsiko ku ma TikTok, ngo muri kuvuga ngo u Rwanda rwageze kuki? Rwageze kuki, mwanjije mwe, mwa bicucu mwe? U Rwanda no kubuhumeka ubwabyo, weho n'umuryango wawe muhumeka mukiriho, mubikesha u Rwanda. Nti u Rwanda rw'Abanyarwanda ba mwandaya mwe. Rero ngiye kubaha agasopo, Mwanze kwemera ko mushaje, none mugiye kwandavura mu bukecuru bwanyu. Reka mbahe bya nyoko, hanyuma nimara kubaha bya nyoko, mbahe gasopo. N'undi munsi mwanzerereza imwe abyo ntazi, mwabihwerahwere mwe, iki gihugu cy'u Rwanda nimujya mucyumva amatwi yanyu ko nta kindi gihugu nzi kigeze kinyura mu mateka mabi nk'iki ngiki, noneho umwaka nk'uyu nguyu kikaba kiyubatse bingana gutya, Harya ngo uri Mukankiko? Sha yewe, isi ko nta ko mwakwita nabi koko. Ampererwe wa mutereriwe, niko wa mutereriwe w'urukecuru, ukecuru usa nk'umutereri, ngo ruvuga igihugu nabi, ngo ni Mukankiko wo kabyigana n'amabyi mu gihe cy'uburwayi bwa korera tu. Sha reka mbabwire, intambara mutangije yo gushaka kuvuga igihugu nabi, urubyiruko turaje tubahaguruke, tubereke icyo tubakorera. Sha, muzicuza icyatumye muzamukana ayo matiku. Ahaha, ndabona mbutiyaje ivuye muri kanigendere.